Ibigenda gake muganga yarabimbujije, ngo nugenda gake uzasigara mu iterambere. Yarambwiye ngo ujye unyarukamo. Niyo mpamvu mubona nabyibushye cyane, ibiro ni 200, ariko kandi si ukubiyemeraho. Iyo ni nayirebye aho ndyama mu kiryamo cyanjye, nsanga akamatora karahwamye. Iyo nyibyutse yizamuka yirukanka, bigaragara yuko bisaba imbabazi ivuga. Ntutinde kubicika yavuye mu bantu. Ubwo twari mu gacu kazira umucucu, tuvuna sambwe. Mu Kinyarwanda kinyomotse, MC Kiss mu rw'imisozi igihumbi. Mubonye numva ndamwishimiye cyane, kandi mwitegereje mbona n'uwamuvugisha ntawe bakaba ari ugutunoza umubeya. Nabonye umusigati uteze ikongora. Umuco ntugace injishi, niyo ntego. MC Kiss. Nabonyemo abasaza beza cyane, abasaza Nyaminega bakomeza gutera amahoro meza kugira ngo batarambirwa mu rugendo. Nabonye ari amasibo atatu. Nabonye harimo isibo y'abanyabyuma bakoma isega n'isatura. Nabonye harimo isibo y'abanyamasengesho, babandi bakomeza gusaba gita utakura mitaga itazima, bakomeza kubakomeza mu rugendo, akabarinda amajya n'amaza. Nabonyemo isibo y'abatora. Nababonyemo isibo y'abanyabigagara bamenye ibicura n'ibindi mu rugendo. Nababonyemo abanyansika bashobora no kubasasira kubera ko kanze mugenzi kabi yagiye. Mukomeze mutambuke neza. Muragana ababyeyi b'ibirezi, muragana inshuti z'akamazi, muragana umuryango wikwije, umuryango wahawe umugisha n'Imana. Nanjye nyitabo ntacyo byatwara. Muraho neza. Ndakubona uruhanga rwose nkabona ndakwibuka neza cyane. Muraho nawe iyo murakaza neza, ariko kandi mukomeze mutambuke neza. Uyu munsi ndagira ngo mbamare impungenge. Uyu munsi twagize twabyutse mu nkoko za mbere twitegura kugira ngo mutaza kuza rwose guhera inyuma y'imyugariro. Mwabyiboneye rero. Ariko kandi ndabona rwose nabonye harimo abakobwa beza b'imishana, abakobwa b'imivunde, abakobwa b'imitari batambuka neza, nabo bakomeze batambuke neza. Nabonyemo rwose ababyeyi b'amajigija bakomeza kugenda biha umugisha. Ariko kandi nabonye n'abandi basore beza basoretse neza, basa n'abisiga bakisanga, bakisangiza, bakisingira, bakisasira, bakisegura. Ahari umenya n'amarenga, ariko nabo bakomeze batambuke neza. Ni umuryango wikwije ibyiciro byose. Natwe tugira aba basaza nyaminaga, tukagira abagabo b'ibikwerere n'amasonga, tukagira abasore rwose basoretse neza, tugira abazi kwivuga, bazakomeza batuvugane. Abanyama ntabwo nzi, nibakomeze mutambuke neza. Ariko kandi si ikimenyane, mwabonye yuko twikwije. Abuzukuru ba Sebatunzi bavuye mu byimbo, barambwira ngo tugomba uyu munsi natwe gushinga uruti kugeza igihe abatugannye baza kunezerwa. Aha ngaha rero dufite umuryango wikwije abaranga, wikwije harimo na babandi nabo babandi mukunda cyane. Nabonye izi misango zageze ku rukamishirizo. Mukomeze mutambuke neza. Nanjye barambwira bati rero umuhungu mwiza, nirinze kuvuga ibindi ahari mutaza kugira ngo navugishijwe cyangwa byose nabivuze ndabimara. Burya ngo Umunyarwanda yavuze inganiriza cyane iganira n'abayinegura, niyo mpamvu ngenda mvuga nziga. Mukomeze mutambuke neza. Noneho ndaza gusaba ba bandi bahoze bakora mu mitana barenga imiryo. Ni ukuri kw'Imana, ndashaka kumva akantu kavuga. Nibinarenga kimwe ntacyo byadutwara. Abari aha ngaha bose muganga yabandikiye umuziki. Ntacyo byaza gutwara. Mushyiremo akantu kaza gutuma nanjye ubwanjye ntaramira bari aha ngaha. Ibigenda gake muganga yarabimbujije, ngo nugenda gake uzasigara mu iterambere. Yarambwiye ngo ujye unyarukamo. Niyo mpamvu mubona nabyibushye cyane, ibiro ni 200, ariko kandi si ukubiyemeraho. Iyo ni nayirebye aho ndyama mu kiryamo cyanjye, nsanga akamatora karahwamye. Iyo nyibyutse yizamuka yirukanka, bigaragara yuko bisaba imbabazi ivuga ati nyamara ko ziko.